Uyu nguyu bamwita Kajyuri. Ako mwana, ikintu bagiye kukubaza, ya kipe Arsenal. Mwiriwe. Ese byari? Mwiriwe. Ibikorwa by'iyi minsi bigiye kuba indaya nkawe. None se gusuhuzanya ntabwo ari umuco wa Kinyarwanda? Usuhuzanya uzana iminwa? None se sinjye gusoma hano ku itama? Turaziranye se? Nanjye kwa kundi bakobwa bagira ngo Nyine turaziranye njye nawe? Turaziranye. Eshura muraziranyira. Oh. Uramwihakanye. Rero reka nkubwire, sibyo? Inkuru nziza. Inkuru nziza y'iki? Duherukana nimero, ariko none save the date yasohotse, ugiye kuba umugabo. Akasa mutwe we. Ugiye kuba papa. None se Ugiye ibyo kuba bintu wagiye umugabo. kubisinyisha njye ntahari? Twigeze tuvugana ibyo bintu njyewe? None nasohoye save the date n'amazina yawe Batista ariyo kuri save the date, abantu barabizi. Umpaye nimero ku mugaragaro. Naguhaye nimero ngo tujye tuvugana. Urambere ura Wa musenzi we, njyewe. Oya oya oya, mugabo mwiza, oya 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 oya, ndagukunda, ndagukunda, mugabo mwiza. Ese ubundi Mbabarira. mbwira ukuntu uza kumbwira ngo wagiye gukoresha ngo save the date. Nagiye Save the gukoresha date ni save the ibiki? date ni izina. Nawe ubu murekuje nawe. Mbare kabiri ntakubona hano. None Jeshu. Hano hari ikihe kibazo baza? Joshu wanyweye mu gisebo. Hano hari ikihe Urabona kibazo? itariki y'ubukwe izagera nta mugabo mfite. Hanyuma se ubundi wajya kubabwa wowe? Ihangane nkure mu gisebo. Ihangane. Oya ma, oya, ibintu byose birateguye, jardin narayishatse, ikibura ni umugabo. Ndakubenze. Oya, ntago wambenga. Ndakubenze. Oya pe, dore ndi umukobwa mwiza, ubwo ikosa ryabayemo ni ugusaza, ariko nanone Ntabwo ndi gakungo gakuze ariko karyoshya ibiryo. Ariko se kandi ushaka abagabo bose? Ako waba warampaye nimero kagakubera umugabo, urambibera umugabo cyane aho gubera umugabo. Iyo abantu bamaze kugaga rero bagenda bagagera no ku bandi bantu. None se mukora? Hakubundi iki kivuka hehe ko wambenze? Waretse nkishakira ahandi andi mahirwe. Mujyane, mujyane, umumvane imbere muri None kumwe. waretse ni Ariko gute pe, umuntu gute gute wicura umuntu Abakobwa rero amahirwe? Sibyo, ntabwo ari ugushaka umugabo gusa. None urabona atakwiriye kujya indera? Nkwiriye ako Nimba atari reka reka afite n'akamenyero. Mureke mbaze ikibazo kimwe. Asoni, Ubundi banza babarashe mu witonde. mutwe, aho ngo iki gihe babarashe Banza mu mutwe witonde. barabatemye, turi ubwo twiteretera muri hehe? Ikindi cya kabiri, ko umukobwa ari kwiporoporeza ashaka umugabo, gute mwumva ko nakoze scandale ya? Rero njyewe Gute ni gute utafata ngo unanamuhaye n'agaciro? Muri Kuba ateye intambwe ya mbere akakubwira ikiri ku mutima, kubera iki wisaza? Hanyuma se mu muco Kuki muhita mwumva mwiremereye? Mu muco wa Kinyarwanda muhita ubundi mwumva hasi hari habyimye. umukobwa wisabira urukundo. None se mu muco wa Kinyarwanda ibintu byose byabaye barasi? Ushaka Byabaye kundongora? barasi. Ushaka kuturongora? Usigaye utereta, uretse ubu ushaka gutereta Okay, uzanarongora. Naturongore twembi, sibyo ra? Akaga karagwira, akaga karongora indushyi koko. Turongore Ndabibonye. twembi, none tujye tuguhereza nyoko. Ese ubundi wajya Ntabwo ushoboye se? uva mu gihe nawe wajya ukibera mansera, ubu ngubu se ko bakwanze? Bamansera wagiturama. Ugira ngo wirirwe wihadika ku bahungu bose? None reka mbaze, muransubiza mu myaka 12, nta muntu ufite imyaka 35 ujya muri masera. Jya kuba masera. Mutamasera Niba uje kwiyahura. bikunaniye, harya umukobwa weze ku ishyiga bamwita igishobaziye ko Basi. ni iki? Basi nimundangire umukomisiyoneri ntazaseba kuri iriya tariki. Ni abakomisiyoneri baranga abakobwa bagumiye inzu. Hariya mu ntara y'Amajyepfo sinamwumvishije, ntabwo hari umukobwa wari ugiye guseba niba ntiyashatse umukomisiyoneri bakamwishyura. Wajya Nanjye ukamushaka. ndaba uwa kabiri. Genda umushake uze Ndaba uwa kumutubaza. kabiri, ni mu ndangire umukomisiyoneri uri mu ndangire umugabo. Uranga amazu se sarangana n'abagore? Zana Nyine aho njye ari mu rata. ndangire umukomisiyoneri. Uranga amazu aranga n'abagore. Aranga n'abagore rata, kuko uriya mukobwa abonye agiye guseba ashaka umukomisiyoneri, nanjye kuba nashaka umukomisiyoneri nta kibazo. Abakobwa b'ubu rero Akira. ndabona. Turiya turakoze nubwo twashwanye, ariko wabaye Ikibazo. inshuti nziza. Genda ujye kugwa hirya iriya. Ha, Niyete. hari igihe wasanga ariwe. Eteta niyo midido. Ako sha. Aha ni umukobwa cyangwa ni icyorezo? Ni ahubwo uri ahantu urabona dayimoni se gusa. Abitwe. Dayimoni mbi ari umukobwa witeretera uba.